Buri wese cyangwa se buri umwe, iyo umubwiye agahinda cyangwa se ukamubwira amarira, bisobanura amarangamutima yiwe. Birababaje kuba wabona videwo nk'iyi cyangwa se ukumva amakuru mabi mu matwi yawe ko abantu barenga 30 cyangwa se abandi babuze ubuzima kubera impanuka. Ni ibintu biba bibabaje cyane, ni ibintu biba biteye agahinda kenshi cyane. Nk'uko mubibona, aha ni hahandi habereye impanuka mu Ntara y'Amajyaruguru, aho mu Murenge wa Rusiga, aho bita ku Kirenge cya Ruganzu cyangwa se uhite ahandi. Aha niho, nk'uko mubibona, iyi videwo igaragaza ko ari ahantu mu misozi habi cyane, habi imodoka yaje kuba yahirima ikarenda igeraho ihitana ubuzima bw'abantu batari bakeya. Ubu aka kanya ikigaragara ni ukuba abantu bibazaga: ese umushoferi watwaye abantu akagera aho imodoka ayihirika, byaje kuba byagenda gute? Benshi bumvishe amakuru avuga ati shoferi bamubujije gutwara imodoka cyane, ariko akomeza atwarana imodoka umuriro mwinshi. Abandi bakavuga ko shoferi yari yanyweye inzoga, ariko amakuru nk'ayo ngayo abenshi bakaba batayemeza ko ikintu cyashatse kuba kigomba kuba uko byakagenze kose. Inkuru rero yacu aho tuyitangirira, amakuru agaragara ni uko imodoka yaje kuba idepasa, ipine y'imodoka iza kuba yaturika, hanyuma imodoka bigaragara ko itari muri pozisiyo nziza yo kuba yagenda ngo ikomeze muri kaburimbo, birangira imodoka ihirimye. Rero birababaje cyane, cyangwa se wowe uri kubyumva ko byagutera agahinda kubona umuntu wari uzi cyangwa se abantu utazi babuze ubuzima umunota umwe cyangwa se icyarimwe ahantu habi nk'aha ngaha. Birababaje cyane. Mbanje kwihanganisha buri umwe ufite uwe wabuze ubuzima bwiwe, akabasha kuba yabasha kuba yakwihangana. Ni ibintu bibaho mu buzima. Ndagukomeje kandi nkufashe mu mugongo. Ibintu bibaho mu buzima, kandi igihe cyawe kigeze kiba kigeze. Basha kwihangana, Imana igufashe. Iyo nkwibutsa, wowe uri kunkurikira aka kanya, kora subscribe, share, comment, ubundi tujye duhorana mu biganiro byacu bitandukanye kugira ngo amakuru nk'aya ngaya ababaje atazajya agucika. Benshi bibazaga: ese umushoferi wari utwaye imodoka ni muntu ki? Abenshi muri kumubona kuri ekara yanyu, biragaragara ko akiri mu isura ntoya y'abantu bakiri batoya. Benshi bari bari muri iyo modoka babanje kuvuga ko ubwana cyangwa se ubusore ari ikintu gishuka abantu benshi. Murabibona ko yabanje kuba yagenda mbere yo kwatsa imodoka arimo kwibyinira ndetse yibereye muri mood nziza. Benshi bakavuga ati ubwana butuma amakosa menshi abaho mu buzima butandukanye. Benshi bakomeza bababaye kubera agahinda k'uyu muntu wari utwaye iyi modoka, bigaragare ko yari akiri mutoya ndetse yari agifite n'ubwana. Njyewe rero mwabanye mu biganiro byanjye bitandukanye, banyita Bombcrat. Ndabashimiye cyane, mbibutse gukora subscribe.